Cyawe ni ukuza gusa mukaza mukarya imiceri, mukarya iki, muramukanywa iki, njye ndaho nta. Ni inyuguti zingahe? T, twa. Uzifure kandi uzikeshe, uhite urambure mwahe hagati, uhafure neza hake. Urumvikana? Kandi ibyo nsange yose kuza ndagira ngo Ubwire rero njye ibigiye byawe rero. Kandi nawe rero ibi byo cyawe. Ibyo nakubwiraga. Mbuze n'icyo mvuga. Ibyo nakubwiraga nyine. Reka nkubwire. Icara hano ahangaha. Umva maze mba. Tubone nyoko ni muri ibigori. Oya. Wowe uri ikigoryi, iki gicucu cyawe kigeze nawe, njyewe ugeze nawe ugiye kuzanduza, eh. Ngaki. Kurya. Ugeze aho ntukisha. Mana yanjye. Mere rero njye Umva, reka reka turangure nkubwire. nigende iri riviye ryawe rero uzagira inshishe riranshinja umwotsi ngo ngenda nsoma yari byambo nka se. Mana yanjye, watuje ukatubwira uko Si iri riviye se. Urumva njyewe, umva njyewe nudahanura iki gihugu cyawe, sibyo, nutagihanura, njyewe ndakora ibyanjye. Hageze n'aho agisigaza akaza akanyita ikibonobono, njyewe Amere. ngo ndi ikigoryi, ngo njyewe nta bwenge ngira njyewe. Eh, niko wa kigoryi. Oya, buretse. Njyewe nta bwenge ngira. Utaha ujya. Nihuye ndaza niyicaye. Umaze iminsi ngahe? Erega reka nkubwire, iyo ngeze hano hirya ngahura n'abajama banjye Ntabwo nkiyasa. mujye murambirwa. Umva. Ntabwo mujye murambirwa. Nakurwanyeho kenshi cyane gashoboka, umva, nakurwanyeho kenshi cyane gashoboka kugeza kuri iyi nshuro. Nakubyaye nzi ko uri umuntu uzangirira akamaro, none wireba ibintu utangiye kunyitura, sibyo? Reba ibintu atangiye reba, ejo nawe ni wowe azaba yatatse. Turabyumvikana? Kandi umenya ko ntari butinde ku kazi. Bya bindi byawe ujya wicara, naza kugera hano mu masaa 1 ngasanga utarabikora. Uyu munsi njye nawe, kandi mbabarire uteke ibiryo bimeze neza. Uyu munsi nazanye n'inshuti zanjye. Urabyumva neza? Ndibaza muri stock ibintu byose birimo, ntibirimo? Birimo. Sawa rero, nsanzwe ibintu byose wabikoze. Regis, nsanzwe ibintu byose wabikoze ngo utume nongera kuvuga nabi. Urwo rwanda rushobora kuza. Kandi ntabwo ruzamenye ngo ejo njamye hasi. Kuko ari mwe mwamwishe nyuma nabivugaho iki, ko mwabishye neza aho kugira ngo muhebe ngo mujye imitungo yabasigiye, ariko Imana izabibabaza. Aha yampaye. Ngabasi mutuze, mutuze, mutuze. Njyewe reka nkubwire, njyewe nutagira icyo uhanura kuri uyu muhungu wawe, njyewe ibintu ni bibiri, sibyo? Wariye? Njyewe ndica umuntu. Iri riviye se ryatuma Oya, wariye. umutima. Njyewe Genda, genda. Kigoryi. Ah, uri kosora iri riviye wa. Oya. To. Genda. Genda wa kicucu, kigoryi gusa. Ni agahinda. Ngo warabyaye da, waherekeje abandi kubyara, ntabwo wabyaye nawe. Muri aya warabyaye, uriya ni umwana wowe wabyaye wowe. Nageze kuzaza akamfata mu mashati gutya, ni se wamubyaye? Hmm? Naramubyaye njyewe, kigoryi gusa. Gukora Ukuntu njye iki? nagikobokeye nkakirihira amashuri kikiga, ariko inyituranye n'uwo kugenda kinywa urumogi, kikagenda kikanywa ibiyoga, ibisinisha byose, kiraza kigakusanya, kikanywa gusirisha, kikasimbiraho tena. Umva, uhanura umuhungu wawe, kuko njyewe nitamuhanura. Ndamuhanura gute Njyewe utamuhanura? nutamuhanura ibintu ni bibiri, njyewe ndamwica, njyewe zamwica, ntamwiyicira, naza akamfata kuriya ampanye. Amahombe muri. Njyewe zamwiyicira, ehe, ampaye ngo rero gukomeza, gukomeza, njyewe nzamuhitana. Naravuga ngo umuhanure, waze kumuhanura, none tuzabigenze gute? Ageze n'aho tuzaza mfata mu mashati. Ejo nakubwiye ngo iki? Turi aha ngaha, nakubwiye ngo iki? Sinabikubwira ngo ukatanga ukigenya, nawe uri ikigoryi. Ase njye ubusuku uri kuruka ndi ikigo nyamubyeyi njyenyine? Nawe uri ikigoryi, none Ese namubyeyi kutamuhanura. njyenyine? Kutamuhanura. Hari umunsi ndamuhanura si gukora. Aramuza ngo nyine ntamuhanura, wowe ibintu ubwenge bwawe nawe wagira ngo ni ubw'inkoko. None igihugu cyawe mwese uko twari wagira ngo ni ubw'inkoko, igihugu cyawe kirirwa kinywa amatabi hariya hirya, hariya hirya kwa wikatse ngo dore wa muhungu kwa runaka ngo ari yirirwa mu itabi hariya. Igisabo nsigaye mfite muri karitsiye ni njyewe n'agahinda ngendana. Hanyuma urumva umutari kumwica. Barayi, Mana yanjye. Abandi bana babyaye, abandi babyeyi babyaye abana beza barabakijije, basigaye bagendera mu modoka, naho nkindi njyewe nirirwa ngenda gutyo, nagira bite ngo dore cya cyana cyo kwa runaka kirirwa kinywa ibiyobyabwenge hariya mu kibuga no mu mashyamba hariya, ngo ni abandi banywa ibiyobyabwenge usibye cya kikoni. None njyewe Mana yanjye. Ngaho ngaho byabiye. Yesu, sinkitinya. Regisi! Regisi! Regisi, koma! Ubundi kuba watereye urugo biteze urugo ni urw'iwanyu. Ubundi se wanyumva gute n'urusaku uba ufite mano mu rugo? Ukuntu ibintu bimeze, umwana mubi n'ubundi aba yarangiritse. Kumubwira kuriya uri kuvugira hejuru, nta kintu aba kiri kumva, kandi kurwana ntabwo ari wo muti. Noneho kwicana, uramwica nkubure nawe nkubure, so mbe ndi ahantu ndi njyenyine. Bya bigambo byiwe nabyo, wowe nakubwira ati hanura umwana, muhanure, urumva? Hanura umwana, muha umwana, mushyire ahangaha, mwicaze umuganire. Erega. Kuzaza ushaka kumfata amashati, nibyo bintu Ndakumva. Nibyo bizajya bigushimisha. N'agahinda Kujya kanjye kukumva, ariko nkambwira. Urambwira icyo ariko twavuga ngo uvuga ndakumva. Shira, subizi ko iyo twarakaranyije, twatunganye, tutameze neza, n'ahandi hantu bijya birangira tuganiriye gusa. Jewe ikintu, jewe nta kindi nshaka, jewe ndashaka guhanura cya kigore reba hano kigeze noneho gisigaye cyifuza kigafata se wakibyaye mu mashati. Ese njye ndorohewe? Njye ni mugenzi we. Ese ndorohewe? Nkaho njye ntari se rorohewe? Wowe cyawe ni ukuza gusa mukaza mukarya imiceri, mukarya iki, muramuka iki, njye ndaho mpangayitse. Ubundi we bite byawe? We nuriya muhungu bite byawe? Ngaho nanjye uranze. Uragenda avuga ati wowe uriya muhungu kuki umuberekereza ngo ntumuhanure, uri nyina wamubyaye? Umva, banze kubibwirira. Ngo Muri bavukana. kino gihe ntabwo inkoni ihana, ntabwo inkoni ihana pe. Aho kugira ngo nawe ubu aba hanze baramwuka inabi, n'abo mu nzu tumwuka inabi, ese bizarangira? Nikinsohokere mu rugo kigende rero, de kimaze no kubona. Ese igisohokere. niwo mwanzuro kandi? Kigende, nikigende. Ntabwo ari. Oya, njyewe ndashaka ko kigende, kimaze no kuba igisore gishoboye kwihingira. Rirari mere rarisaza na rirari mere kweri, rikecuru nzarikorera igikoko rirari mere. Ubundi mere niwe njya mbona asa n'ugwamo neza, rirari viye rigakanira ibintu hasi kuri. Gifite imbaraga zo gukora. Njyewe nikinsohokere mu nzu kigenda, aho kugira ngo njyewe hagati yanjye nawe hazagere n'umwe yica undi. Nikigenda kimvira aha, ejo nazagikubita no mu nkino ngakica, n'ubundi ntacyo kimaze. Wacururutse mutware. Ndagenda. Ibyo bintu atari byo. Ngenda ngenda ngere hariya hirya nko bakamvuza ibigwi, ahubwo bavuga ati dore wa musaza, dore nguriya ufite icyana cy'igihungu kirirwa hariya hepfo kinywa ibimogi, ibiyobyabwenge. Si ibyo bintu njye nzabyihanganira, ntabwo nzabyihanganira. Uzi ko biruka no kuba adahari rwose. Nyamara ibyo bintu ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo guteza, wowe ntabwo ubyiboneye aha ngaha. Ejo bundi reba chéri wanjye, reka nkubwire, sibyo? Ejo bundi nende kukubwira iki kukwicara aha ngaha, nende kubikubwira, sinende kubikubwira, we ntabwo ubyibonesheje n'amaso yawe ku maso. Iyo utaba uhari wari kuvuga ati nabwo ndakubeshya. Urumva ukumva umuti w'ikibazo nyine ari ukwica, umuti w'ikibazo ni ukwirukana. None se ubu tuvuge ko ari wowe rugo rugize umwana umeze kuriya? Ariko Ese ko u ibitekerezo. Rwanda rwo harimo abarunaniye, ko umubyeyi wacu atavuga ngo ibi byose ntibisohoke, akatwihanganira, we kimwe byo Njye mutakira? mfite umuti wacu, icyo kibazo njye gifitiye umuti. Ni icyana nibyariye, naramubyaye arananira, mfite umuti wo kumugenza uko nshaka. Nta nsohokere mu rugo, iri urugo ni urwajya kujya azaza kurusuzuguriramo hano ahangaha bene kariya kageni kuza nawe kuza ejo bundi noneho azazana umugabo asigaza akaza akambatira mu mashati. None tubigenze gute? Azaza n'umuhoro duteme twese, uri aho uri kureba. Mama yawe. Wanyumvishije. Ibintu bya byo kuza ugacejeka ukaza ukamuvugisha, Ese nkora iki, nkora iki? ukaza ukamubembekereza, ukaza ukamufata mu kibuno, nibyo bimugumura, noneho akaza yariye karungu. Inama ashaka ni uko asohokera mu rugo, ibindi bikaza nyuma. Nasohokere mu Icyo rugo. ni ikibazo, ntabwo ari inama. Nizanire na ka gahungu kanjye kaze rwanda, niko kamara agahinda kaze, niko kamara Ariko agahinda. nshobora kuba Maranye. numvishe nabi, bantu numvishe nabi ngo ngwi. Sereka, agahungu kanjye niko kamara agahinda nimaranye iminsi, kiriya kigoryi kimaze icyanga. None se uwo muhungu wawe wamubyaye, wamubyaranye n'igiti, wamubyaranye n'andi, wamubyaranye zimbi? Icyo ushaka. Yego, mwere wawe. Ibintu ni bibiri: ntasohoke muri uru rugo agende. Ntabwo ubibonye se? Hari icyo utabonye? Ntabwo ubibonye turi ahangaha? Mbange iyo ndebye ko mbona ariryo rigerageza wenda guturisha Olivier, nubwo rifunga umutwe, ibintu bikagenda neza. Hako se nanjye rero, ariko ngomba kugira icyo nkora kugira ngo ririya rimere ishone neza, noneho ubutaha bitazangwera. Ubutaha nazaraburiza, noneho bahita banjyana genyero. Ako ngiye kugwa amawudu, noneho nimara ndeba akantu nasa ubu butita ntabwo nabukira wana. Ngomba gukora buri kimwe cyose, nkagerageza nkareba iwana. Ntabwo byakunda wana, ngomba gushaka ukuntu nirasa mu iwudu iwana, nkakubitamo imyotsi nk'ibiri. Oya, reka tube tujya kuri sejeri hamwe. Agahungu kawe wakabyare he? Byagenze bite? Cyangwa kari mu nzozi? Kunzi ko dufite umwana umwe, ubu wundi yavuye yaturutse. Ariko Mana yanjye, wumva ari njye bigiye guhindukiraho gusa. Kwica mbibasha? Ntabwo nabibasha. Ubwo wari uri kuvuga. Jewe ndashaka kuzanira akagahungu, ariko kamara agahinda. Njye nari nirotera, nirose nitoragurira akantu mu nzira, ndi kuva ku kazi, kaza hano ahangaha. Aha rero warose nabi, bucya nabi koko. Kazaza kanagufasha n'imirimo yo gukora. Ako Gusa kiriya kintu gahungu ni kikumariye. akahe? Ariko njyewe Kiriya kintu kikumariye. Ukazimbwira, ukambwira ukuntu byatangiye, ukuntu byarangiye, ukuntu uwo mwana urazimbwira, urabimbwira. Havuyeho urw'umuhungu, hagiye Njyewe nari ndose nagatoraguye ndi kuva ku kazi, urumva? Narose nagatoraguye ndi kuva ku kazi. Ibindi Ntoragura mva ku kazi, ndarota. Ako kariya kandi ako kana tugize n'amahirwe kakanaza, kajya kagufasha imirimo ahangaha, yumve ko kiriya kigoryi cyananiwe. Umwana we. Kagufasha imirimo hano ahangaha, dore Wirukana umwana wawe, uzane kabaye undi kenshi mwana ahangaha. w'ahandi hantu. Urumva ushaka kureba umwana w'ahandi hantu, uwawe umwirukane wishimye, unezerewe. None se wo kugira ngo urere ikintu kizakwiyicira, ntiwarera uwo hanze ufite agaciro? Eh? Wowe kugira ngo uzane ukishi wibyariye kikwiyicire, kikuvane ku isi, ndi kukazana uwo hanze ufite ikinyabupfura ukamurera. Ndakumva cyane. Nibyo. Amezi 9 se utayazi, n'igisa utakizi? Ntiwanze kubyara, siwanze kubyara akandi kana. Mfite smell nziza, by the way, ziraribwa gatoya. Zirimo nandukira yawe, sinzi, wagira ngo mu gihugu. Ntabwo uzi aho amazi aba, ntabwo ari amazi, kuki utakarabye? Hehe, yatumye nkaraba. Kuva ubu ngubu rero. Wanze Urabuzwa n'iki? Wanze kubyara Oya, akandi oya, kana, urabuzwa wiringira cya n'iki? kigo, none nacyo kirakunaniye. None debera, dore akazi gasigaye kari kenshi hano ahangaha, kandi ikibyitwa ngo kiba kiri ahangaha, ahubwo byacyo no kwirirwa kizerera gusa. Ehehe. Yavuga ngo vuga batarabona. Reba hano, yari burake. Uramba. Ni burake, ariko chéri wanjye, ni burake, ni burake, ariko umva. Ukabura kuvuga biriya bintu. Ese nyine ngira ngo ndebe ko byifata Nyine twirukane umwana wacu, tuzane umwana w'abandi. Ariko rero ibintu rero ni na biriya rero, jewe ndi umubyeyi ahangaha, sibyo? Turi ababyeyi, waramubyaye kandi nanjye ndi se. Turi ababyeyi bombi, turamufatikanyije, tuba tugomba kumugira inama, ariko bitavuze ko Ariko nawe itangira. Umva se nyine, reka sinjye nkubwira ibintu byawe rero byo kuza, eh? Bitavuze ko natisubiraho, njyewe ngomba gufata umwanzuro w'umugabo. Ntacyo ntamukorera uriya mwana, namukoreye ikintu buri kimwe cyose, naramurihiriye, arangije kwiga mushakira agategori, ariko kujya gutwara byaramunaniye, ngo ntiyajya mu muhanda ngo atazakora impanuka agapfa. Ikibazo ibyo byose byo hari ahantu mbona embouteillage irimo ukuntu igana. Abayirimo se bose nuko batari abantu?